Ndebere ngo uze undebere wavanye iryo tara mu Nge neza Teddy. Nze ndebe ubushobozi nshobora gukora kuri bene Nyagisebe. Kandi yagiye mu kiraka. Watera intambwe wegera hano. Nze cyangwa ndaza. Uze. Bigeze. Ngo aramubwirira hano. Aho ya hari abakiri agihagaze aho ngaho. Undi arahagarara hano ahita amubwira neza. Urabagaze kuri ako gashuka, nimba ari agashuka gatorosho. Noneho wowe uri kumutunga nyine umutunga n'urutoki nka. Ready? Action. Cut. Reka duhagarare hano. Uri kumurika mu jisho. Uretse ko yaravuze ngo tugende. Urabibona hano. Mwese urabona ndagaragara. Kameramani. Kazungu. Avuga telefone ye ntijya yuzura. Yakuzura gute se? Abita. Green. Ready? Mwegere. Ndaza kukubwira action. Edizo. Ariko nibyo bintu nawe utangiye. Uziko nawe ko kuba ari nk'urudomoro neza neza. Nakubwiye ko ubushize hano hari amategeko ahagenga. Hari ibyo ugomba kubahiriza rero. None ndebera, tungurusumu urazimaze, urazikocagura, nta bwenge, nta. Mabujana. Cut. Zamusa nk'uwigeza neza hejuru. Bati wigera cyane ariko. Saba yica kuza kuta hafi hano. Nta mikoro ariko mfite. Uramaze. Ari kuyumva. Ako kantu gasubiremo. Urabikora afite aha. Baguhe ikidomoro. Uratabaye. Kidomoro. Ubona umusore bitinda ku kazi. Uzi baracana abiri. Ntabwo iki ngiki nacyo. Shiva, ntabwo nzongera. Zamura umutwe wawe sinzongera kubona uko Ntazongera. Noneho Shiva, ntabwo nzongera. akubwiye uburyo uri kurya sereri. Hariyo ibiryo mbivangavanze. Mu nda handiye harankekagura, ntangira gutekereza gakuru twiganye wapfuye, ntekereza ntuze mugenzi twakoranaga nawe wapfuye, n'umugore wa mukuru wanjye. Nari kubona aribo neza neza, numvaga nenda gupfa nkabasanga. Ndababa nari kuribwa mu nda rwose, umbabarire ni ukuri. Ntabwo nta kindi nari ngamije. Ready? Action. Mabuja, ni ukuri impamvu narindiye kano gatungurusumu, nazindutse mu nda hanjye, dore nari naryamye hano handiye ku buryo hankataguraga, nkibuka gakuru twiganaga wapfuye, nkibuka Mariselina wapfuye ejo bundi. Bana we, handiye, numvaga neza neza. Yewe. Niyo mpamvu nazindutse narindi guhekenya aka gatungurusumu. Nuko ye. Ni ukuri uzi ukuntu hari fundi, ariko nimba ari ukubera ibiryo bivangavanze ntamenyereye, nariye mayoneze nyinshi. Bishobora kuba Ararenzwe. ariyo mpamvu. Ararenzwe di. Oya, ntabwo ari ukurenga. Byirira. Umajije kuzana Oya. umaze kurengwa. Imbuto zo ntabwo njya nzikora. Urya iki? Mayoneze. Arewe, mayoneze urayizi? Iwanyu murya amavuta y'inka. Akaba ariyo baryaga, utaryaga ikimuri. Oya, twarya, ahubwo twaryaga amamesa. Ahubwo twaryaga amamesa. Garuka hano, garuka hano, garuka hano. Nta n'umukozi usurya. Ahubwo se ngira ngo amavuta y'inka twarayaryaga, ko twayisigaga, ahubwo twaryaga amamesa, niyo twakundaga kurya. Erega ni umurengwe, ubundi nta n'umukozi usuryo. Ninde mukozi wawe usuryo? None se urabona Umuntu agushyize ku cyangwe. Nabonye kuri televiziyo abakozi bo muri hoteli bateka bambaye agakanzu, urabona nta kantu Ese kakambera. Reka. Ni ukuri. Ah, harahagazwe muhu. Nta soni. Ni ukuri nta kosa Uzi ko nsigaye nterana nawe amagambo? Fata umwanya woze ibyombo, ubarizwa mu byombo Aho hariya hepfo. Action. Ni ukuri mabuja, ntako mba ntagize, ni uko ahubwo nazindutse nyine mfite icyo kibazo. Umva, aho ubarizwa ni mu byombo hariya hepfo. Byo kuvuga ngo warebye ngo ku mateleviziyo, umuntu asohoka mu nzu ugahita winjira mu mateleviziyo rero ntakazi ugikora. Jya gufura iriya myenda. Reka Jya gufura iriya myenda. Reka nze njye kuyifura, nta kibazo. Ayiwa. Ntabwo ushobora kumwama n'akabuno karaye. Ibyo birabaye. Iki ni agatafari karaye. Batora imyenda hariya. Ngo hano hantu haba hagomba kugaragara nyuma y'igihe runaka, hano ucishamo indi script kugira ngo babone ko hanyuze imirongo myinshi igeze aho. Bazashyiramo kandi kabobo. Aho icyo ushaka hano ni uko na hano bamusanga batangira kujya umutotera ko Ese ko arakara imyenda bagiye kumesa? Humura, barayimesa neza. Bagiye.